bageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Icyigisho tugiye kwiga kiravuga ngo ikimenyetso cy'Imana ni ikihe, ikimenyetso cy'inyamaswa ni ikihe. Dusenge. Data udukunda, izina ryawe niryubahwe. Ugambiriye kudushyiraho ikimenyetso cyawe bwite, kandi n'ubutware bw'umwijima bugambiriye gushyira ikimenyetso cyabwo ku mbata zabwo. Ndinginga cyane ngo uhagurutse abagabo n'abagore bashobore kuburira iyisi, kugira ngo bari abagaragu bawe bave muri ubwo butware bw'umwijima, bashyirwe ikimenyetso cy'uburinzi bwawe n'ubutware bwawe no gukiranuka kwawe, bazaboneke mu bwami bwawe. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Ibyahishuye igice cya karindwi, umurongo wa mbere kugeza kwa gatatu, handitswe ngo hanyuma y'ibyo mbona abamarayika bane bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga ine yo mu ijuru, kugira ngo hatagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose. Mbona na marayika wundi azamuka ava iburasirazuba afite ikimenyetso cy'Imana ihoraho, arangurura ijwi rirenga abwira ba bamarayika bane bahawe kubabaza isi n'inyanja ati, ntimubabaze isi cyangwa inyanja cyangwa ibiti tutaramara gushyira ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu. Ubu ni ubutumwa bukomeye cyane kandi bushyira iherezo ku isi, kandi buburira abantu kubanza kwakira ikimenyetso cy'Imana mbere y'uko isi irimbuka. Isi iracyafashwe, iri mu biganza by'Imana. Hari abamarayika bashinzwe gufata iyo miyaga kugira ngo idahuha ku isi ikangiza ubuzima bw'abantu bataramara gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Nyuma yo kugira ijambo ry'Imana icyangombwa cy'ibanze nyakuri cyo kwizera, hagomba kugaragara imbuto, hagomba kugaragara imico yera, imbuto zihuje n'ijambo ry'Imana mbere y'irangira ry'imbabazi. Uyu ni umuburo uheruka, ni ubutumwa bwa marayika wundi uvugwa mu byahishuye igice cya 18 mu ijwi rirenga, ubwazunga imbaraga ze ku butumwa bwa marayika wa gatatu kugira ngo isi ishyirweho iherezo. Ku bw'ibyo rero, mbere y'uko ubu butumwa burangira, Imana igambiriye gushyira ikimenyetso ku mbata zayo kugira ngo zishobore kuzarindwa muri ibyo bihe by'akaga, kandi muri ibyo bihe bitaboroheye. Ni muri ubwo buryo rero twebwe ubwacu duhamagarirwa gushakisha uburyo bwose twakwakira ikimenyetso cy'Imana, tukamenya kandi tugasobanukirwa ikimenyetso cy'inyamaswa, tukitandukanya n'ikimenyetso cy'inyamaswa tutazagubwaho n'ibyago birindwi, tukakira ikimenyetso cy'Imana kugira ngo tuzabe mu bwiza bwayo ndetse no mu bwami bwayo. Mu mucyo mugari rero kugira ngo dushobore kubisobanukirwa, byatumye Uwiteka bihishurira na Ezekiyeli, abyumvikanisha neza mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli mu gice cya 9, handitswe ngo abantu b'Imana bashyirwa ikimenyetso mu ruhanga. Abantu b'Imana bazashyirwa ikimenyetso mu ruhanga, n'abantu ba Satani cyangwa se abantu b'Imana bayinaniye nabo bashyirwa ikimenyetso cy'inyamaswa mu ruhanga cyangwa mu kiganza cy'iburyo. Ibyo niko bizakurikirana. Ikimenyetso cy'Imana rero ni iki? Mbere yuko nyinjiramo, reka mbanze nsome aya magambo ari muri Ezekiyeli igice cya 9 umurongo wa mbere. Gukomeza, handitswe ngo maze arangururira mu matwi yanjye n'ijwi rirenga abwira abahawe gutwara umurwa ati, abahawe gutwara umurwa ni mubigize hafi, umuntu wese afite intwaro yicana mu kuboko kwe. Nuko mbona abantu batandatu baturutse mu nzira y'irembo ryo haruguru ryerekeye ikasikazi, umuntu wese afite intwaro yicana mu kuboko kwe. Kandi mbona undi muri bo yari yambaye imyambaro y'ibitare, afite ihembe ririmo wino ku itako rye, maze barinjira bahagararira iruhande rw'igicaniro cy'umuringa. Nuko basanga ubwiza bw'Imana ya Isirayeli bwavuye ku mukerubaho bwahoze bugeze mu muryango w'inzu, maze ahamagara uwo muntu wari yambaye imyenda y'ibitare, afite ihembe ririmo wino ku itako rye. Nuko Uwiteka aramubwira ati, genda unyure mu murwa hagati muri Yerusalemu, maze ushyire ikimenyetso mu gahanga k'abantu banihira ibizira bihakorerwa byose bikabatakisha. Ba bandi arababwira numva ati, nimugende munyure mu murwa mumukurikiye, maze mukubite amaso yanyu ye kubabarira, kandi mwe kugira ibambe
mutsembe umusaza n'umusore n'inkumi n'abana bato n'abagore, ariko umuntu wese ufite icyo kimenyetso mwe kumwakura, ufite icyo kimenyetso cy'Imana mu ruhanga mwe kumwakura, ndetse muhere mu buturo bwanjye bwera. Nuko bahera kuri abo basaza bari imbere y'inzu. Ikimenyetso cy'Imana ni iki? Ikimenyetso gishobora gusobanurwa cyangwa se kigasobanura ibintu bibiri. Cyashobora gusobanura igikoresho cyakoreshejwe kugira ngo ikimenyetso gicapwe cyangwa ikimenyetso ubwacyo nyirizina. Iyo tuvuga ikimenyetso cy'Imana rero, tukaba turi kuvuga igikoresho na amategeko y'Imana yose by'umwihariko isabato cyangwa itegeko rya kane, kuko ariryo ryanditswemo izina, umurimo n'ahantu umutegetsi akorera. Ibi turabisanga mu gitabo cyo kuva igice cya 20 umurongo wa 8 kugeza kwa 11, n'igitabo cya Ezekiel igice cya 20 umurongo wa 12 n'uwa 20. Ndasoma cyane mu gitabo cyo kuva igice cya 31 umurongo wa 13 kugira ngo byumvikane neza. Handitswe ngo, kandi ubwira Abisirayeli uti, ntimukabure kuziririza amasabato yanjye, kuko ariyo kimenyetso hagati yanjye namwe mu bihe byanyu byose, kugira ngo mumenye yuko ndi Uwiteka ubeza. Umurongo wa 17, isabato ni ikimenyetso cy'iteka ryose hagati yanjye n'Abisirayeli, kuko iminsi itandatu ari Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi kuwa 7 akarorera akaruhuka. Ezekiel igice cya 20 umurongo wa 12 n'uwa 20 nawo haranditswe ngo, maze kandi mbaha n'amasabato yanjye ngo abikimenyetso hagati yanjye nabo, kugira ngo bamenye yuko ari Uwiteka ubeza. Umurongo wa 20 nawo kandikwa ngo, kandi mujye mweza amasabato yanjye abikimenyetso hagati yanjye namwe, kugira ngo mumenye yuko ndi Uwiteka ubeza. Amategeko hamwe n'isabato bigaragaza ukuzura kw'Imana n'umurimo uhindura wa mwuka wera. Murundi ruhande ni kashe y'Imana ifatwa nk'ikimenyetso ubwayo cyangwa igisubizo cyo gukoreshwa kw'icyo gikoresho ku byangombwa. Ni imico ihwanye n'iya Kristo. Ni ukuzura kw'Imana kugaragarira mu mibereho y'umwana w'Imana. Ikindi kandi, nk'uko kashe itagomba guterwa ahandi keretse ku byangombwa by'umwimerere kandi nabwo byagenzuwe neza na nyiri iyi kashe, niko n'ikimenyetso cy'Imana kitagomba gushyirwa kubonetse wese keretse ufite imico ya Kristo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, mwashyizweho ikimenyetso nicyo mwuka wera mwasezeraniwe, nk'uko tubisoma mu Befesi igice cya 2 umurongo wa 13. Kandi ibyanditswe mu Befesi igice cya 4 ku murongo wa 30 nabyo biravuga ngo, ntimuteze agahinda mwuka wera w'Imana wabashyiriweho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa. Kandi twamaze kubona neza ko amategeko ari ay'umwuka. Uyu murimo wo gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana ku bantu ubu uri gukorwa, kandi bidatinze uzaburangiye. Mu by'ukuri, uyu murimo utangira iyo umuntu ahindukiriye ukuri, ukarangira ku iherezo ry'igihe cy'imbabazi cye. Iri herezo ry'igihe cy'imbabazi ni ukuvuga ngo, ni igihe apfuye cyangwa ku iherezo ry'urubanza rwe ruheruka rwo mu ijuru, kuko urubanza rushobora gusomwa rugakatwa akiri ku isi. Urugero, Kayini yaciriweho iteka akiri ku isi, iherezo ry'imbabazi ryari rirarangiye, ataruko imbabazi zishize mu isi, ahubwo kuko yikuye mu biganza by'umuremyi. Sawuli umwami w'Abisirayeli, mwuka wera yamukuweho, asigara nta mbabazi agifitiwe, kuko yivanye mu biganza by'imbabazi. Imyaka runaka yobora ishyanga rya Isirayeli nta mbabazi z'Imana afite. Yuda Iskariota nawe niko byagenze kugeza yimanitse araturika arasandara. Iherezo ry'imbabazi rero rishobora kuba umuntu agihumeka cyangwa rigasozanya no kusika ivice asinziriye. Abazaba biteguye nibo bonyine bazashobora kwakira ikimenyetso cy'Imana ihoraho. Abazaba kandi baramaze gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana nibo bonyine bazashobora guhagarara badatsinzwe mu gihe cy'umubabaro ukomeye. Bakazaba biteguye gusanganirira umwami Yesu mu kirere ubwo azaba agarutse mu cyubahiro cye ku munsi w'imperuka, kuko bazaba bafite kashe y'Imana mu ruhanga nk'icyangombwa kizima kiri kuri ibyo byangombwa bigomba kurobanurwa mu isi bikajyanwa mu ijuru. Uwo mwiteguro rero ushingiye kuko itandukanya n'inyigisho z'ibinyoma, iki cyumvikane neza, nyamuneka ucyumve. Umwiteguro kugira ngo ushobore gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana ushingiye kuko itandukanya n'inyigisho z'ibinyoma, bishingiye ku kwihana icyaha icyo ari cyo cyose no kunesha kuri buri cyaha cyose. Kwihana no kunesha ni ibintu bibiri bikomeye, kuko umuntu ashobora kwihana ariko ntaneshe, ariko umuntu ntashobora kunesha kuko atihannye. Ibyo byo ntibishoboka. None ni akahe kamaro ko gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana? Gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana ihoraho gukubiye mu ngingo enye zikomeye. Iya mbere, gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana kudutegurira gukomeza amahame n'amategeko y'Imana mu mitima yacu tutajegajega, haba mu bihe bibi by'ubuhungiro bya COVID, haba mu bihe bya guma mu rugo
dukomeza amahame n'amategeko y'Imana tutajegajega tutitwaje ibihe turimo ngo dusuzuguze cyangwa dusuzugura amahame n'amategeko y'Imana. Cya kabiri, gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana kuzashoboza abagishyizweho gukomeza isabato batajegajega n'igihe bazaba bari hagati y'abahakanyi cyangwa n'igihe bazaba bahigwa mu karengane gashishana, kuko washyizweho ikimenyetso cy'Imana ntabwo azigera atesha agaciro icyo cyangombwa. Kuko marayika ushyiraho icyo kimenyetso, iyo amaze gushyiraho icyo kimenyetso atangaza ati birarangiye. Ayo magambo nayasomye mu gitabo cyitwa Ibizaba mu minsi y'imperuka cy'Igifaransa. Ingingo ya gatatu, ibiduhamiriza. Gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana kuzadutegurira kwihangana mu gihe cy'umubabaro ukomeye, maze abana b'Imana bazabe bariho badafite inenge n'igihe bazaba badafite umurengezi ubwo Kristo azaba avuye ahera cyane asoje umurimo we wo kubasabira. Kane, gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana kuzaturinda kurimbuka guheruka. Kuko amaze kwakira ikimenyetso cy'Imana ntashobora kurimbuka na gato, kuko Imana itivuguruza kandi idahinduka aho yashyize ikimenyetso iba yakihashyize. Kwakira ikimenyetso cy'Imana ni ubwishingizi bukomeye bw'ubugingo buhoraho ndetse no kubaho kw'iteka. Wabwirwa n'iki ko wakiriye ikimenyetso cy'Imana? Ese abazakira ikimenyetso cy'Imana cyangwa abazakira ikimenyetso cy'inyamaswa bazamenyekanira kuki? Ese iki kimenyetso cy'Imana ni kashe igaragarira amaso y'umuntu, ikazashyirwa ku muntu mu buryo bugaragara ku buryo uwo ari we wese ahita abibona akavuga ati dore ya kashe ngiriya? Igisubizo ni oya. Byanditswe ngo ntabwo ari kashe cyangwa ikimenyetso runaka kigaragarira amaso, ahubwo ni ugushikama mu kuri. Kandi uko kuri tumaze iminsi tukwiga twarakubonye, haba mu by'ubwenge no mu by'umwuka, ku buryo umuntu wese atajegajega. Aya magambo nyasoma mu gitabo cya Elena White cyitwa Ubusobanuro bwa Bibiliya ku itorero ry'Abadventisti umunsi wa karindwi, umuzingo wa kane, urupapuro rw'igihumbi n'ijana na mirongo itandatu na rumwe. Byumve neza, no mu gitabo Intambara Ikomeye cy'Igifaransa ku rupapuro rwa 337 haranditswe ngo igihe bamwe bazakira ikimenyetso cy'inyamaswa kubera kwemera ikirango cyo gutegekwa n'ubutegetsi bw'iyi si, kandi nibyo twamaze kubona mu byigisho byatambutse cyane cyane ibyadusobanuriraga neza ko icyumweru cyategetswe n'ubutware bwa Kiliziya Gatolika yonyine, abandi nabo bazaba bari gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana kubwo guhitamo ikirango cyo kumvira ubutegetsi bwayo. Niba twamaze kubona ko isabato ari ikimenyetso cy'Imana, ikindi kiruhuko nacyo ubwo ni icyumweru, ni ikimenyetso cy'inyamaswa. Ibi nta gushidikanya. Ni ibihe byangombwa byihutirwa kugira ngo umunyabyaha wihana yakire ikimenyetso cy'Imana nzima? Ibyangombwa byihutirwa ni birindwi. Icya mbere ni ukwicisha bugufi, kwihana ibyaha, kubyicuza, kubyatura no gusubiza ibyibano, hamwe no gusengera guhabwa Mwuka Wera. Ibi mbikuye mu gitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero cya gatanu ku rupapuro rwa 50 cy'Icyongereza. Icyangombwa cya kabiri ni ukugira imico idafite ikizinga cyangwa umugayo mu maso y'Imana. Ibi mbikuye mu gitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero, igitabo cya kabiri cy'Igifaransa ku rupapuro rwa 79. Icyangombwa cya gatatu ni ukugaragaza byimazeyo imibereho nk'iya Kristo by'ukuri. Ibi mbikuye mu gitabo cyitwa Inyandiko z'Ibanze cy'Igifaransa ku rupapuro rwa 70. Icyangombwa cya kane ni ukwamburwa imyenda yanduye nk'uko byakorewe Yosuwa, kwambara gukiranuka kwa Kristo nk'uko byakorewe Yosuwa, kandi ari nabyo Kristo akorera inyoko muntu igihe bihanye kumvira amategeko y'Imana habarewemo irya kane ry'isabato, kwitangira umurimo w'ivugabutumwa no kwiyanga tudushyira imbere inyungu zacu tugashyira imbere inyungu za bagenzi bacu ndetse n'iz'umurimo, kwicuza no gusabana umwete imbabazi muri Kristo. Ibi mbikuye mu gitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero, igitabo cya kabiri ku rupapuro rwa 208. Icyangombwa cya gatanu rero ni ugukosora ingeso mbi zacu. Ibyo mbisoma mu gitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero, igitabo cya kabiri cy'Igifaransa ku rupapuro rwa 77. Icyangombwa cya gatandatu ni ukwakira imvura y'itumba, Mwuka Wera mu mvura y'umuhindo na Mwuka Wera mu mvura y'itumba. Icyo ni icyangombwa gikomeye cyane. Kwakira imvura y'itumba rero ni ubuhamya. Ibyo mbisoma mu gitabo cyitwa Inyandiko z'Ibanze cy'Igifaransa ku rupapuro rwa 67, no mu gitabo Umwiteguro w'Imvura y'Itumba hahamya neza ko imvura y'itumba ari ubuhamya butajegajega bw'umukristo uhagaze neza mu by'ukuri, atarwanya itorero rya Kristo kandi atemera ataberekera ikinyoma. Icyangombwa cya karindwi kugira ngo ushobore gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana rero ni ukunesha isi, umubiri n'umwanzi Satani. Byanditswe mu Bihamya ku Bagabura
page 445. Byanditswe ngo marayika ufite icupa n'ikaramu agomba kwandika ikimenyetso mu ruhanga rw'abantu bitandukanije n'icyaha n'abanyabyaha, kandi azakurikirwa na marayika murimbuzi. Byanditswe na Elena White mu gitabo cyitwa Ubusobanuro bwa Bibiliya ku itorero ry'Abadventisti umunsi wa karindwi umuzingo wa kane, page 1061. Ubwoko bw'Imana rero bukeneye cyane kwihana ibyaha bumaramaje. Dukeneye kubaho imibereho ihuje n'iki ijambo ry'Imana ridusaba, ntitubeho tunyuranya naryo kugira ngo twuzuze iby'isi dusaba. Kuko nunyuranya naryo kugira ngo wuzuze iby'isi gusaba, ntabwo ushobora kuzashyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Dukeneye guhagarara mu mwuka wo kwicisha bugufi no kwiyoroshya. Kuko nuhagarara mu mwuka wo kwikuza no kwishyira hejuru, kwishyira hejuru kubanziriza kugwa. Ahabonetse kibi bakwiriye kugikosora vuba kugira ngo kitareme ikizinga kikabatera kwanduza imibereho yabo. Dukeneye kugarura abayoba mu bugwaneza tuzirikana ko nuhagaze agomba kwirinda ngo atagwa. Dukeneye gufashanya no kunganirana aho gushishimurana. Imana ikoresha kandi izakoresha itorero ryumvira, ntabwo izigera ikoresha irihakana. Igihe cyo gushyirwaho ikimenyetso ni kigufi cyane kandi bidatinze kizaba kirangiye. Ubu ngubu mu gihe abamarayika bane bagifashe imiyaga ine, dushinga no kwitanga kwacu ku Mana no gutorwa kwacu kugira ngo dushyirweho ikimenyetso cy'Imana. Ni muri ubwo buryo rero ubukristo nyakuri n'ubumwe bwa Gikristo bigomba gushingira ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ryo rigomba kuba urufatiro rw'imibereho yacu. Nk'uko ibyanditswe bivuga ngo ijambo ryawe ni ryo kuri. Kandi ubumwe nk'ubu dushingiye ku ijambo rya Kristo buzazana urwango aho kuzana amahoro. Mu gitabo cyitwa Ibizaba mu minsi y'imperuka cy'Igifaransa cyasohotse mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kane, ku rupapuro rw'icyo gitabo rw'191, haranditswe ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu niburangira, ubuntu bw'Imana buzarekeraho kwingingira abantu batuye ku isi kwihana. Nyemerera dusome mu gitabo cyitwa Ibizaba mu minsi y'imperuka cy'Igifaransa cyasohotse mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kane, ku rupapuro rw'191, handitswe ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu niburangira, ubuntu bw'Imana buzarekeraho kwingingira abanyabyaha batuye ku isi kwihana. Ubwoko bw'Imana buzaba bwarangije umurimo wabwo, tuzaba twamaze kurira amarira y'ubuheruka. Muri icyo gitabo cyitwa Ibizaba mu minsi y'imperuka, ku rupapuro rwacyo rw'179, handitswe ngo tugomba gukoresha neza amahirwe yacu muri iki gihe. Nta kindi gihe cy'imbabazi tuzongera guhabwa cyo kwiteguramo ijuru. Aya niyo mahirwe yacu yonyine kandi aheruka yo kurema imico izatugira abakwiranye n'iwacu hazaza, aho umwami yateguriye abumvira amategeko ye bose. Nta kindi gihe cyo kwihana kizongera kubaho nyuma y'irangira ry'imbabazi no kwinginga guheruka. Mu gitabo Intambara Ikomeye page 423, hatubwira amagambo akomeye cyane muri ubu butumwa bukomeye cyane buvuga ngo uko abantu bakomeza kwanga ukuri nuko ubwenge bwabo burushaho gucura umwijima. Niba rero tumaze kubona ko isabato ari ikimenyetso cy'Imana, tukabona ko iyi cyumweru ari ikimenyetso cy'ubuhakanyi, ari ikimenyetso cy'inyamaswa, ari ikimenyetso cy'ubutware bwa Antikristo, byumvikane neza ko tugomba guhitamo mu buryo bwihuse. Amagambo aboneka mu gitabo Intambara Ikomeye, ku rupapuro rwa 423, mu cyigisho cyitwa Umuburo Uheruka, haranditswe ngo uko abantu bakomeza kwanga ukuri niko n'ubwenge bwabo burushaho gucura umwijima, imitima yabo ikinangira kugeza ubwo bahinduka akahebwe. Uko barushaho gusuzugura amagambo y'imbuzi Imana yabatumyeho, niko bazakomeza gusira ibanga rimwe mu mabwiriza yayo yerekeranye n'amategeko icumi yayo, kugeza n'igihe barenganije abayakomeza. Kristo yahinduye ubusa kubwo gusuzugura ijambo rye n'ubwoko bwe. Kubwo kwakira inyigisho z'imyuka y'abadayimoni, amatorero yiyambuye ibyabazitiraga mu by'idini, maze kwizera mu by'idini bihinduka umwitero wo gutwikiriza gukiranirwa kwabo. Aya magambo sinzi niba uyumvise neza mu mucyo mugari wayo. Muvandimwe, byanditswe mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye muri cya cyigisho cyitwa Umuburo Uheruka, ku rupapuro rwa 424, byanditswe ngo ikibazo gishingiye aha. Umuntu wese ukandagira itegeko ry'Imana bikoreye kugira ngo yumvire amategeko y'abantu, bizaba bihwanye no kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa. None umuntu azakira ikimenyetso cy'inyamaswa ryari? Icyo nicyo kibazo umuntu yagombye kwibaza. Umuntu azakira ikimenyetso cy'inyamaswa ryari? Nshingiye kuri uyu muburo ndavuga neruye nti ni igihe cyose wirengagije kumvira Imana. Byanditswe ngo ikibazo gishingiye aha.
umuntu wese ukandagira itegeko ry'Imana bikoreye kugira ngo yumvire amategeko y'abantu bizaba bihwanye no kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Azaba yemeye kwifatanya n'ubundi bubasha yihitiyemo aho kumvira Imana. Umuburu uturutse mu ijuru n'uyu ngo umuntu wese uramya cya gikoko n'ishusho yacyo agashyirwa ikimenyetso cyacyo mu ruhanga cyangwa mu kiganza azanywa ku nzoga idafungwa ariyo burakari bw'Imana yasutse mu gikombe cyuzuye umujinya wayo. Shuti muvandimwe rero, kwangu kuri ukakugurana ibyo wagize akamenyero bihwanye no kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Iyo umuburo umaze kuwumva, ntufate icyemezo ngo uhitemo. Ibyo mbisomye mu gitabo Intambara Ikomeye, mu cyigisho cyitwa Umuburo Uheruka, ku rupapuro rwa 424. Muri icyo gitabo n'ubundi kuri iyo page haranditswe ngo itegeko ryo kuruhuka ku munsi muhimbano w'icyumweru kwa mbere w'isabato ntawe rizatungura. Umuntu wese azahabwa umucyo uhagije kugira ngo abashe kwifatira icyemezo ubwe adahubutse. Isabato izaba ikigeragezo gikomeye cyo kumvira, kuko ariyo shingiro nyakuri ry'intambara ikomeye. Ibi byumve neza, ntawe iri tegeko ry'icyumweru rizatungura, nta n'umwe bibaho. Yesu ati, igihe kirasohoye ubwami bw'Imana buri hafi, nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Niyo nama atanga kuri iyi ngingo. Aratanga inama ati mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Ntabwo avuga ngo mwihane mugume mu idini. Oya, ikidashoboka nuko icyangombwa cyamaze gutoranywa kitashobora gushyirwaho amakashe abiri. Kashe y'inyamaswa na kashe y'Imana ntibyashyirwa kuri icyo cyangombwa. Ntushobora kwakira kashe y'inyamaswa ngo wakire na kashe y'Imana. Nkuko udashobora kuruhuka isabato ngo uruhuke n'icyumweru. Ntabwo bishoboka, ntibibaho, ntibizabaho. Kubigerageza by'ubwabyo bihwanye no kwikira igitu kiseka, kandi ibyo ntibishoboka. Niba rero Yesu avuze ati mwihane mwemere ubutumwa bwiza, ntabwo avuze ngo mwihane mugume inyuma y'ubutumwa bwiza. Ibyo byanditswe muri Mariko igice cya mbere umurongo wa 15. Ntibikwiriye ko tuninirira ijwi ritwinginga kandi ryongera rikavuga riti numva irindi ijwi rivugira mu ijuru riti ubwoko bwanjye nimusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo, kuko ibyaha byawo byarundanijwe bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Ibyahishuye igice cya 18 umurongo wa 4 kugeza kwa 5. Aka kanya ushobora guhita umbaza ikibazo kivuga ngo none se ubwo abaruhuka ku cyumweru bose bazarimbuka? Iki ni ikibazo cyo kurwanya, ntabwo ari ikibazo cyo gukenera kumenya. Kandi nacyo kibaye ari ikibazo cyo gukenera kumenya, igisubizo kiri muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 16 wanditswe ngo mfite n'izindi ntama zitari zo muri uru rugo. Urugo ni itorero. Ati mfite n'abandi bari hanze y'itorero ryanjye. Niko yakavuze muri ayo magambo ati nazo nkwiriye kuzizana, zizumva ijwi ryanjye kandi zizaba umukumbi umwe, zigira umwungeri umwe. Niba rero bagomba kubanza kumva uyu munsi urumvise kandi agomba kubazana, ni mwuka wera ugomba kukwemeza, kuko azatsinda bisa bemeza iby'icyaha n'iby'amateka n'ibyo gukiranuka. Ati zigira umukumbi umwe, zigomba kurema itorero rimwe. Byari byaravuzwe kera n'umuhanuzi Yeremiya mu gitabo cye mu gice cya 50 ku murongo wa 6 agerura neza muri aya magambo ati ubwoko bwanjye bwabaye intama zazimiye, zizimijwe n'abungeri bazo, bazirurongotaniriza mu misozi ziva ku musozi umwe zikajya ku wundi, zibagiwe ikiraro cyazo. Ibuka rero ikiraro aho giherereye, itorero ry'Imana. Shuti muvandimwe, guhinduka kwihuta kw'ibihe turimo mu rwego rw'ubumenyi, politiki, ubukungu, imico n'imyifatire n'iby'iyobokamana bisesengurwa buri munsi mu itangazamakuru, radio na televiziyo. Ibyo bitwemeza ko turi mu masaha aheruka y'amateka y'isi, ko izuba ry'imbabazi riri hafi kurenga by'iteka ryose, kandi ko ijoro rigufi ribanziriza igitondo gitangaje rigiye gutangira bidatinze vubaha. Ariko byaba bigenze bite isaha iheruka y'isi cyangwa y'ubugingo bwacu bwite iramutse dutunguye nk'umujura wa nijoro, nk'uko Kristo yavuze ati uwo munsi ukazabatungura nk'umujura? Kumenya ibyo bintu byonyine byaba bitumariye iki? Dukeneye umwitegura ushyitse uzatubashisha guhangana n'isaha y'urubanza rwo mu ijuru. Imana yifuza bikomeye kutubona tuva mu kazu yazi no mu kudamarara kwacu kugira ngo twomatane n'inama y'umugabo wo guhamya w'ukuri. Imana irashaka ko dutanga igihe gihagije cyo kwiga Bibiliya, igihe gihagije cyo gusenga, hamwe n'isuzuma ryitondewe ry'ibibazo byacu mu by'umwuka, tukamenya aho intege nke ziri, tukahata imbaraga z'iby'umwuka kugira ngo dushobore gutsinda. Imana iturarikira kutishingikiririza ku kujya mbere kwacu mu by'umwuka, ahubwo idusaba kwishingikiriza ku gukiranuka kwa Kristo.
irifuza kutubona dutsinze inenge zacu zose, maze imibereho yacu ikagaragaramo ishusho ya Kristo uhora utunganye we wera, tugahindurwa n'ubuziranenge bwe. Uheruka Imana irifuza bikomeye ko twaca ingoyi zose zikituboye ku gukunda iby'isi kubirutisha iby'umwuka. Kuko akenshi ibitabo bitugeze imbere ngo dusome tubibwira ko nta mwanya dufite, tugatera umugongo ababwirisha butumwe ibitabo, kandi ari bwo buryo Imana yagennye bwo kugira ngo umucyo utamurura umwijima muri twe. Fata umwanya, gira igihe cyo gusoma, nkuko wagize igihe cyo gukurikirana televiziyo ukakurikirana amakuru n'ibindi, nkuko ufite igihe cyo gukurikirana imishinga yawe, nkuko ufite igihe cyo kurya, nkuko ufite igihe cyo gusubiza ibibazo ubazwa, bari nako ugira igihe cyo gusubiza ibibazo by'iby'umwuka usoma. Shaka umwanya wageneye gusoma, shaka umwanya wageneye gusenga. Ibyo bihe bishaka nubwira Imana irashaka kutubona twiyambura inarige, kandi ko twegurira burundu imibereho yacu Imana. Biki gitangaza gikomeye cyo kunesha kizakorera mu mibereho yacu, mu bugingo bwacu tubeho imibereho yejejwe ngana ku musozo w'iki cyigisho. Bityo rero ku bw'ubuntu bw'Imana tuzaba twiteguye ibihe bikomeye bidutegereje imbere aha, kandi urugero rwacu ruzatera n'abandi kwitegura, kuko bizabatera umwete mu gushikama kwacu. Ariko kujegajega kwacu ndetse gushidikanya kwacu n'ubwoba no kudahamya uko bikwiriye cyangwa se kutagira imibereho ya Gikristo uko bikwiye bizatera benshi urujijo. Imana yateganije ibyangombwa byose byatubashisha kunesha iteka ryose. Mbese hari yashobora gushikamisha buri wese muri twe kuronka ubuntu bwayo kugira ngo tugire umugabane ku ngororano z'iteka bizahabwa abanesha? Igisubizo ni yego. Byibazeho nshuti yanjye ukurikiye iki cyigisho kiri kuri radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro, utekereza uti ni gute nagera ku kunesha, ni gute nagera ku kwakira ikimenyetso cy'Imana ihoraho, ni gute nashobora gushyirwa ikimenyetso cy'Imana ngatandukana n'ikimenyetso cy'inyamaswa? Ikimenyetso cy'Imana ni uguhinduka mu buryo bwose bwuzuye duhinduwe na Mwuka, dukomeza amategeko y'Imana harimo irya kane ry'Isabato. Ikimenyetso cy'inyamaswa ni ubuyobe bw'uburyo butandukanye, ukudapfa kwa Roho n'izindi nyigisho zitandukanye biherekejwe n'ikiruhuko cy'icyumweru. Hagati y'ibyo bimenyetso bibiri, hitamo icyo ushyirwaho. Ikidashoboka nkwerurire ni ugushyirwaho ibyo bimenyetso byombi. Ntabwo bishoboka. Uwakira ikimenyetso cy'inyamaswa ni icyangombwa cyo kurimbuka. Uwakira ikimenyetso cy'Imana ni icyangombwa cy'ubugingo buhoraho. Hitamo igikwiriye kugenga ubugingo bwawe. Mwuka wera arushaho kukuyobora. Kandi niba wihanye, niba wemeye ubutumwa bwiza, ukaba wihanye, ca bugufi dusenga Imana. Data udukunda, izina ryawe ni ryubahwe. Urakoze kumvikanishije neza uko kuri. Urakoze ko wongeye kudukurira urujijo mu nzira tukaba tumenya ukuri. Mwuka wera komeza tuyobore, kandi dushyireho ikimenyetso cyawe bwite tutazarimbuka. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Bageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Uwo wari umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro.